bakunzi baradenye ndabasuje muri kumwe na Musabyimana Gaspard uyu munsi rero natumiye abadamu n'abategarugori bo mu ishyirahamwe urwaga rw'ishyirahamwe ruharanira amahoro na demokarasi abo badamu ni Marceline Nyiranduwa Mungu uri mu Bubiligi Marceline ndagusuhuje muraho neza Gaspard ni Perpetu muramutse uri muri Canada Perpetu nawe ndagusuhuje Perpetu uranyumva no mu kakimenye nawe komera Gaspard komera ndakumva Noe mukakina nawe ndagusuhuje uraho Gaspard nagira ngo suhuze bagenzi banjye tujye gufatanya ikiganiro hanyuma n'abazacyumva kuri radio inkingi badukurikiye muri aka kanya murakoze kuba mwabonetse rero kugira ngo dukore iki kiganiro reka mpere kuri Perpetu muramutse ishyirahamwe ryanyu ari ryo RFDP ruriya rugaga rw'abategarugori ruharanira amahoro na demokarasi bashyize hanze itangazo rivuga ko mutabariza Yvonne Idamage iryo tangazo ryanyu rihatse iki Perpetu urakoze Gaspard kumbaza iby'iryo tangazo iryo tangazo nyine rya twarisohoye bitewe n'uko twumvise uriya mudamu Yvonne Idamage ryamugwiza ku itariki ya 31 z'ukwa mbere atabaza mbese avuga ati hano rwose mu Rwanda yari ari Kigali avuga ati hano mu Rwanda ibintu bimeze nabi cyane ati ndatabaza abategetsi ndatabaza ubutegetsi ndatabaza umuntu ushoboye gutabara wese ngo akore ko ashoboye atabara abanyarwanda yatabarizaga abanyarwanda kubera iki yatabarizaga abanyarwanda kuko yavugaga ati abanyarwanda bategetswe nabi ubutegetsi nta nubwo tukibubona ntitukimenya niba hari umuntu turebera uko bimeze ati abantu baricwa n'inzara icyo kintu nicyo cyanaduhagurukije cyane avuga ati abantu rwose bagiye kwicwa n'inzara ati ndetse ingaruka zizaza zitewe na n'uburyo bitwa ubutegetsi bwitwaye mu gufata ibyemezo byo gukingira COVID-19 ati izo ngaruka zizaza zikakaye cyane ku buryo no gusubira inyuma ntibizashoboka ati ubwo rero abaturage rwose abenshi barimo kwicwa n'inzara ati birakomeye atabaza kandi ati n'imitekere yindi yose ati u Rwanda dutegetswe nawe rwose ati ntitukigira yitegeka ati badutegeka ibyo bashatse ntibatubaza ngo natwe dutange ntibabaze umuturage ngo nabatange igitekerezo cye ati ku buryo ibintu birakomeye cyane ati tumiriwe nabi ubwo rero rwose yatabaje kuko wumva ko ari ntabaza avuga ati dore na biriya ibikorwa byose bikorerwa ahangaha nta gikorwa mu by'ukuri gikorwa gitekereza umuturage ahubwo bikorwa aribo bitekereza ati nko gusenyera abantu ati murabona umuntu bakamusenyera karara hanze atafite aho ajya mbese ibyo byose kuko byatumye twumva ari ikintu giteye impagarara nibwo rero twavugaga tumaze kumva ko n'ubutegetsi noneho bwabyivanzemo bukavuga ngo mu tegarugori Yvonne Idamage ryamugwiza ngo arimo gushaka kuzana imvururu ngo arimo gupfobya jenoside mbese twumva ko rwose bamuhagurukiye nibwo rero twavuze tuti reka tumenyeshe hanze hirya no hino ibinyamakuru mu Rwanda naho kandi bose mbese ushoboye wese gutabara abe yagira icyo akora ibintu bitararenga inkombe ariko rero ntibyababujije ko bukeye bwaho nyine twumvise ko bamufashe ubu na n'ubu turacyatabaza mu by'ukuri itangazo riracyafite ako gaciro ko gutabaza urakoze Perpetu ubwo butumwa bwa Idamage ariko urabona ko bashaka kubucecekesha ubu baramufunze none se mu rugaga rwanyu rw'abari n'abategarugori baharanira amahoro na demokarasi murateganya iki kugira ngo ubwo butumwa bwe butazazima kubera ko ubu bamufunze bashatse kuba bashaka kumucecekesha mu by'ukuri ntabwo ari twebwe twenyine twagira icyo duteganya ariko natwe turi mu bateganya ibikorwa ndetse byaratangiye ejo mu bihugu binyuranye turi amashyirahamwe menshi yishyize hamwe kuko urumva ko ari ikintu gikomeye cyane abantu bose rwose byarababaje kandi byarabahugurikije
kuko twumvise urusaku twumvise no ku matelefoni twumvise kuri YouTube uwo mudamu atabaza baje kumufata kandi nyuma yaho twumva n'ibirego bamurega bamugerekaho kuko twavuga ko ari kumugerekaho kuko ntabwo tubona ukuntu kuba umuntu atabaje ku giti cyari umuturage byatuma ko agomba gufatwa agafunga ubwo rero nk'aba sinanavuga gusa nk'abari n'abategarugori ariko ndavuga nk'abantu baharanira demokarasi n'amahoro kandi duharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu turimo gukora uko dushoboye kugira ngo tumutabarize ari ukubivuga mu binyamakuru cyangwa se ari ukubibwira inzego zibishinzwe arizo mu Rwanda turazibwira ariko tuzi ko nyine kubwira izo mu Rwanda sinibaza ko zatwumva ariko twitabaza n'izindi zo mu mahanga zikorana nabo nk'ibi nko muri ibi bihugu bifitanye umubano bifatanye imikoranire n'u Rwanda bagombye kubyitaho cyane kuko ntibyumvikana ko ibi bihugu bifite imikoranire n'u Rwanda bibatera inkunga z'amafaranga menshi ntabwo byakumvikana ko bakomeza gushyigikira ubutegetsi bwica abaturage babwo barwo kandi ntabwo byakumvikana ko nk'ejo bundi baravuga ngo bazashyira ngo kiriya gihugu cy'u Rwanda nyine muri Commonwealth ngo nako kirimo ariko ubu noneho ngo bagiye rwose kuzajya gukorerayo some y'ubutaha ntabwo byumvikana ko baje mu gihugu kitubahiriza uburenganzira bw'ikiremwa muntu kandi nabyo nabo buri gihe bavuga ko ibyo bintu bigomba kubahirizwa cyane cyane ko hari amatangazo yasohotse yanditswe na za Union Européenne yanditswe na kira kitegererezo cyo ku isi hose kivuga ko u Rwanda rutubahiriza uburenganzira bw'ikiremwa muntu ni gute noneho rero barangiza bakavuga bati muntu tuje iwanyu muducumbikire bakicumbikira byinshi mu mahoteli birumvikana mu mahoteli meza nta muturage bazabona nta ntibazamenya uko byifashe icyo cyagombye kubakangurira ko bagomba noneho ko bigomba kutaba mu mpapuro gusa ko bagomba gukora ibikorwa bigaragaza koko ko babyamaganye kuko iby'impapuro byo bihashize ngira ngo imyaka irenga 20 tubibona babivuga igihe cy'ibikorwa rero kirageze yeah urakoze Perpetue muramutse reka nibutse ko uri muri Canada reka mbaze Marceline nyirandu wa Mungu Marceline nyirandu wa Mungu ategeka urugaga mu Bubiligi Marceline nyirandu wa Mungu muri iryo tangaza aho muvuga ko iterambere ry'abategarugori mu Rwanda ari ikintu cyabaringa ese ibyo bintu mubifitiye gihamya watanga ingero zifatika murakoze bwana Gaspar kumbaza icyo kibazo ndagira ngo mbanze ngaruke ku tuntu tubiri mbere yuko dukomeza nagira ngo nibutse ko mu Bubiligi twahinduye abantu bategeka umuryango ntabwo ari nge uhagarariye mu Bubiligi twatoye undi uhagarariye ariko ntacyo nange ndacyawurimo ikintu nashaka kugira ngo tugarukeho nk'abanyarwanda no kugira ngo twibuke intwari Kizito Mihigo none turi ku itariki ya 17 ni itariki badutangarijeho ko yitabye Imana ubwo nawe muzi ko bamujyanye mu rwego rumwe nuko bajyanye idamange niyo mpamvu tugomba byose kubishyira hamwe mu gihe tumwibuka twibuke n'abo bantu bose bari guharanira ko umunyarwanda yagira ijambo mu bimukorerwa umunyarwanda yagira ijambo mu byemezo byose bifatwa kandi tukifuza ko ubutegetsi bwa nako basiga babwitanga ubuyobozi bwabatega amatwi bukabumva aho kugira ngo babatwerere ibitekerezo bitandukanye hashize imyaka dusohoye inyandiko yibazaga niba koko icyo kintu bavuga ko u Rwanda ruteza imbere umutegarugori ari ihame cyangwa se niba ari ikintu cyo gukingiriza mu maso y'amahanga muribuka ko mu myaka yashize bigeze gushyiraho ibyo bitaga nk'imigambi yagombaga ko yaragezweho mu mwaka w'2000 aho ngaho niho hatangiye kuvugwa ikintu cyo guha abategarugori agaciro bagomba mu mitegekere y'igihugu mu mpande zose icyo gihe rero abanyarwanda niho
bashyize abategarugori benshi mu nzego z'ubuyobozi cyane cyane kandi mu nteko ishinga amategeko. Icyo kintu akaba ari cyo bahora berekana hanze. Muri uko kubajyaga bavuga bati u Rwanda ni rwo rwa mbere rufite abari n'abategarugori benshi mu nteko ishinga amategeko, ubanza hari ari cyari igihugu cya mbere cyangwa cya kabiri gikurikiye Suwede. Ariko twebwe nk'abari n'abategarugori tukibaza ese icyo kintu ni kizima cyangwa gihatse ibindi bintu. Iyo urebye ibintu bikorerwa umutegarugori mu Rwanda, ubona ari ikintu cyo kugira ngo wereke amahanga ati ibyo washatse ngibi ndabikweretse, ariko mu ngiro ugasanga ni baringa. Kubera iki? Kubera ko murabona dufite abategarugori benshi mu nteko ishinga amategeko, abari benshi bagakorerwa ibikorwa bibi ariko ntihagire ubashyigikira, ahubwo bakanabatuka bakabahimbira amazina. Twahera nko kuri Ingabire Victoire igihe bari bamumereye nabi, muribuka ibyo Louise mushiki wabo yamuvuzeho ngo yabavuze, yanavugaga na Diane Rwigara avuga ngo abo bantu ngo ni kimwe n'aba abasuccess, nkivuga mu Kinyarwanda neza uko bavuga, ariko murumva ko ntabwo ari izina rihesha icyubahiro. Mu gihugu cyahaye ubushobozi umutegarugori, ntabwo undi mutegarugori yakagombye kumuvuga kuriya. Noneho tugafata ikindi kintu twatabarije abategarugori bariya bakunze gukora akazi ko kuzunguza mu mujyi. Hari uwo bari bakubise ubanza ari muri Nyabugogo, baramukubita baramwica. None ukavuga uti abo bagore bari mu nteko ishinga amategeko bari gukora iki? None se uwo mugore wazunguzaga ntawe ushobora kumuvugira? Ese kuki bari mu nteko ishinga amategeko ariko se abandi bategarugori bashaka gukora politiki kuko ntibibujijwe, kuki batabashyigikira? Ababwira ati namwe nimuze mwifatanye natwe tuzamura igihugu. Niyo mpamvu tubona ko ikiriya kintu cyo kuvuga ngo bahaye ubushobozi umutegarugori ni uburyo bwo kwereka gusa amahanga ko abagore barahari, bari mu nteko ishinga amategeko, bari mu nzego zitandukanye, ariko ubushobozi bafite ntabwo. Hari ugeze kubagereranya n'indabyo ziba ziteretse hariya, ushinzwe kuziha amazi yaziha amazi zikaramuka, ataziha amazi rimwe na rimwe zikumagara, ko abo bategarugori ari kubameza. Niyo mpamvu rero tuvuga tuti abo bategarugori aho bari nibafate n'iki kibazo cya idamanye. Kandi idamanye ntabwo ari umwe, hari n'abandi benshi, hari abamubanjirije ubu ngubu turavuga we kuko niwe ugezweho ubu ngubu, nawe bafate ikibazo cye akizamuri inteko ishinga amategeko n'ikibereyeho ni intumwa za rubanda, bagende babwire urwego rushinzwe kubahiriza ibyemezo byafashwe ariyo bita executive, bababwire ko hari ibintu bitagenda. Icyo nicyo dusaba twebwe nk'abari n'abategarugori, dusaba iriya nteko ishinga amategeko n'abategarugori bose bari mu myanya ikomeye ngo bagerageze bavugire abandi bategarugori, kuko iyo myanya bayihawe kubera ko ari abategarugori, nibagerageze rero barwane kuri bagenzi babo. Murakoze. Yeah, urakoze Marceline Nyirandwamungu, nibutse abadukurikiye kuri mu Bubiligi. Reka ngere ku kindi kibazo. Nzi ko urugaga rwanyu rushyigikiye Victoire Ingabire, ndetse n'iyo mpamvu mujya mukoresha kiriya mutanga kiriya gihembo buri mwaka cyagenewe Victoire Ingabire. Ndagira ngo mbaze Noemi Mukakinani. Noemi Mukakinani, Victoire Ingabire uyu mwaka utangira yavuze ko ashaka kw'abategarugori ndetse n'abandi bamushyigikira bakajya kumufasha guharanira urugamba mu Rwanda. Ese Noemi, urugaga FDP rwanyu ruteganya iki kuri iyo nkuru za Victoire Ingabire yakoze? Urakoze Gaspari. Nibyo koko Victoire yifuje ko hagira abandi bantu bajya mu Rwanda kugira ngo bajye kumufasha ku rugamba ariho. Nakwibutsa ko Victoire ajya mu Rwanda mu 2010 yagiye ari ukugira ngo ajye gufatanya na leta iriho
kugira ngo ikibazo kijyanye n'ubwiyunge bafashe Abanyarwanda. Ikindi yagiye ashaka avuga ko agiye gutinyura Abanyarwanda kugira ngo babashe guharanira uburenganzira bwabo. Ikijyanye no gutinyura Abanyarwanda nibyo koko, iyo urebye aho ubu Abanyarwanda bageze, nubwo usanga we uzamuye umutwe nk'uko babivuga bashaka kuwukina, ariko bigaragara ko hari icyahindutse ukurikije nk'uko byari bimeze mu 2010. Ikijyanye n'ubwiyunge cye rwose kiracyari kure kubi, kuko akira mu Rwanda ibintu bashingiyeho bamufunga byari bijyanye n'ibintu by'ivanguramoko bashatse kumushyiraho kandi bitari biri muri gahunda ze. Nyuma yaho muri za gahunda zose za leta usanga ikintu bashyira imbere ari uguteranya abaturage, aho kugira ngo icyo kintu cy'ubwiyunge bimakaze. Ubwo rero ikibazo cyo kuvuga ngo abantu bajye mu Rwanda bajye gufatanya nawe ni igitekerezo cyiza, kandi koko twese n'ubu ngubu ntitwagombye kuba tuvugira aha ngaha, twagombye kuba turi mu Rwanda. Imbogamizi ni imwe, n'uko abagiyeyo ni ukubafunga, ni ukubica, ntawe bakundira kuvuga kuko kiriya gihugu kirinzwe bya gisirikare. Ni byiza ko hagira abantu bamanuka rwose, twese turabyifuza kandi turizera ko hari abazabishobora bakagenda, kuko iyo urebye cyane cyane muri iyi minsi ukuntu hari imiryango myinshi cyane ari iya politiki, ari n'imiryango y'uburenganzira bwa kiremwamuntu, ukuntu muri iyi minsi ishishikaye, ye nizeye ko mu minsi iri imbere hari abazaboneka bakagenda. Ariko ku giti cyanjye nkaba nashishikariza cyane cyane urubyiruko, kuko kiriya gihugu ni cyabo, ejo hazaza ni ahabo. Ndabona urubyiruko, abana bacu cyangwa se abari inyuma yacu gatoya, kugira ngo bagende bajye gutera ikirenge mu cya Vitwari, bagende bajye gutera ikirenge mu cya Diane, bagende bajye gutera ikirenge mu cya Bakarasira n'abandi. Mubona ko kubera ko ari bakeya leta kubaburabuza byoroha. Abantu bazi amateka ya Gandhi, Gandhi yari umwe, ariko ibyo yagezeho ni byinshi, ariko bigaterwa n'uko yari afite n'abandi bantu bari buri ruhande bagendana. Pacific Woman ni ijambo ritahise riza mu Kinyarwanda, ariko turizera ko abandi bazagenda rwose bakagenda bakajya gufasha Vitwari, hanyuma bakafatanya n'Abanyarwanda bari mu gihugu, kuko nabo barahari benshi cyane. Ntimutukeye tubone bacecetse ngo tugire ngo abo bantu ntago banyotewe cyangwa se ntago babona akarengane, nibo bakazi. Murabona nka bari abasenyerwa, abafungwa, abakutwa, nabonye muri iyi minsi ya Covid ukuntu abantu birirwa bamburwa utwo batunze twese ngo ni uko batambaye udupfukamunwa neza. Ejo wundi hari umuntu wampamagaye ambwira ati iruhande rwanjye bahakubitiye umukecuru basanze mu rugo rwe, baragenda bati ntiwambaye agapfukamunwa, waramukubita. Uwo muntu yanterefonye ambwira ati agahinda karanyishe, ibi bintu birarenze. Ubwo rero Banyarwanda, Banyarwandakazi, urubyiruko cyane cyane, nagira ngo rwose mbashishikarize turebe ukuntu twajya gufatanya n'Abanyarwanda bo mu gihugu imbere, dukomeza kubatinyura, kuko bakaba bariko baragafite, ntabwo ari ngombwa kujya kukababwira. Nibo bagakora, nibo bakorerwa ibibi byose rwose. Nk'uko nabivuze mu kanya, ndashishikariza urubyiruko kujya gufasha Vitwari gutwara Abanyarwanda. Ubu ngubu rero murimo muritegura igihembo cya Vitwari Ingabire mu 2021. Ntabwo ndashaka kwerekana abangaba ni abantu ngira ngo mwahaye igihembo umwaka ushize, harimo Christian Davenport, hakabamo Alan Stam, hakabamo Kizito Mihigo, hakabamo na Hervé Chosenville. Ubwo
ndagira ngo ndabona Maria Biroa Roger Biroa niwe utegeka juri itanga biriya bihembo ndetse afatanyije na Joa Carlo mbese murabona ko iki gihembo cyagize cyarenze amahanga kikaba kigeze kure Nawami rero urakoze maze kwerekana abantu bahawe igihembo cya Victoire Ingabire reka sinzi niba tukira ahangaha mwavuga igihembo cya Victoire Ingabire cy'uyu mwaka wa 2021 ubwo kibera mu biryo wenda hari reka mbaze Marceline nibyo murakoze Gaspar igihembo kitiriwe Victoire Ingabire Umuhoza cyo guharanira demokarasi n'amahoro turimo turagitegura ikirebana n'uyu mwaka w'ibihumbi 2021 turimo turagitegura ahubwo twamaze kuboherereza formulaire mugomba kuzuza kugira ngo niba mufite umukandida mu mutanye kuko abantu benshi bajya bibaza bati mumaze gutanga igihembo atari ku muntu wanjye kuki mutakimuhaye turagira ngo twibutse abantu ko atari twe duhitamo abo tugiha turababwira tuti mukurikije ibyo abantu bakoze ibyo bakora bitanga dore nimwuzuze urupapuro mu rutwoherereze mutubwire uko mubibona niba mwumva umuntu agikwiriye ubwo dukurikije abakandida abantu babaduhaye nibo tugenda tukavanamo uwo uzakigenerwa ubwo rero mujye ku rubuga rwacu kuri site internet RFDP akarongo iwndp.org aho ngaho murahasanga formulaire mushobora kuzuza kugira ngo mutange umukandida niba mumufite ubundi twajyaga tubikora twajyaga dutanga icyo gikombe duteranye tugakora umunsi mukuru ariko kubera ibibazo bijyanye na COVID-19 ntabwo tugishobora guterana niyo mpamvu n'ubundi tuzongera kugitanga nk'uko twabikoze umwaka washize tuzagitanga n'ubundi dukoresheje ikoranabuhanga niyo mpamvu ariko ntabwo byababuza kugira ngo mwe mwatuha amazina y'abo mwumva babona icyo gikombe muri uyu mwaka wa 2021 murakoze urakoze Marceline hari ikibazo muri iyi minsi mbona nibyo ndeba hari inkundura ya demokarasi yiganjemo abategarugori ese hahindutse iperipeti muramutse reka nkubaze hahindutse iki ko abategarugori mu nkundura ya demokarasi usanga biganje wagira ngo hari akantu kabadwinze hahindutse iperipeti urakoze Gaspari kuba umbaje icyo kibazo hahindutse ikize mu by'ukuri navuga ko nta cyahindutse n'ubundi abategarugori bari basanzwe bari imbere nuko ubwo mutababonaga ubwo ndakigutsinze rero abategarugori n'ubundi muzi ko no mu Rwanda bavuga bati kurusha umugore abakurusha urugo bishaka kuvuga ikintu très prof gikomeye cyane bivuga ko nyine umutegarugori koko afite umwanya ukomeye mu rugo ubundi abantu bishyiragamo ko nyine icyo ugomba kureba ari umugabo wenda ajya ku kazi akaba yashobora kugura imodoka yashobora kugura igare se akarigura byose bikitirirwa ko ari umugabo ushoboye gushaka umurimo akagushaka akawugira ariko abanyarwanda bari bamaze gusobanukirwa ko nyine umugore nawe afite agaciro gakomeye cyane nubwo ibikorwa bye wenda ubutabibona hanze nyuma yaho rero ubu ngubu mu gihe kiriho ubu ngubu byagaragaye ko abategarugori batangiye nabo gushaka kujya muri iyo mirimo yo hanze bivuga ngo umurimo wari wose wa politike waba gukangurira abantu kureba iby'ubuzima bwabo waba se kujya mu mashuri ibyo abategarugori babigezemo noneho rero hariya mu Rwanda nge navuga tukise mu gaciro birana nababaje cyane muzi kuri abategarugori bari imbere ariko nkuko Marcelle Kari yabivuze murabona ko bari abategarugori bo muri parloma bo bicariye bameze neza nyine bahembwa imishahara yabo ahasigaye bakambara inkweto nziza bakambara n'ikanzu nziza ntago ari ukuvuga ngo bihabwa nanone umugabo umutegarugori wese
bari abategarugori bandi twumva bo nka Victoire Diane Rwigara se cyangwa Iragene Bimine abo nyine bari intwari noneho twongere n'uyu tumisha uje vuba idamage ivone kubona atinyuka kuvuga kuriya ubwo no kuvuga izo n'intwari zigaragaye cyokora ndagira ngo nanone twumvishe abagabo ko tubafitemo icyizere nanone gikomeye ntitubyite iby'abagore gusa kubera iki kubera ko kiriya gihugu nacyo cyakandamije abagabo ku buryo bukabije ni ukuvuga ngo memu no muri psikoloji no muri histoire barabivuga ni ukuvuga ngo abadigitateri bakora ku buryo abagabo bakandamizwa cyane noneho bakageraho bakaba aribo bavuga bukeya ntabwo ari ukuvuga ko nabo badaba bashaka kuvuga cyangwa batagira icyo bakora ni uko ahubwo ubwo butegetsi bw'igitugu ariho bukanda cyane mu by'ukuri umugore biba bimwihoreye gatoya ukavuga bati navuge wenda tuzica umwe babiri nk'abagabo biragaragara ko ibyo rwose ntabwo twabihunga biragaragara ko abagabo ntabwo ari uko bacecetse ni uko bakandamijwe umugabo aravuga akicwa undi akavuga kwicwa undi akavuga kwicwa ntabwo nanone birumvikana koko kuvuga uri umugabo nabyo bisaba biraruhije ubutwari barabufite ariko urabona ko ari cyo bakora reba nka bariya nkuru urubyiruko rwacu biranatubabaza twebwe nk'abategarugori uru rubyiruko rugenda usanga rwamaganwa hirya no hino reba ruriya rubyiruko rwo muri jambo nibwo bakunze gushyira imbere none se bariya cyane cyane bakarebamo abasore akaba ari busanga bavuga kandi kubagerekaho ibyaha bikaba byoroshye bakaba bamushyiraho dosiye ngo ni umwicanyi ntabwo rero ari uko badafite koko ubutwari ariko gusa nanone dushime ko noneho abategarugori nabo bumvise ko bagomba gutera iyo ntambwe ntibibuze gukora ibyo bashoboye ntibibuze nabo gutabara bagafata imyanya yabo abo bagabo nabo bakayigumana iyabo ariko n'abategarugori bakajya imbere ubwo igihe cyo kuvuga ngo umutegarugori azajya mu gikoni yoza amasafuriya cyararangiye imashini zaraje ntabwo ari icyo gihe tugomba kubamo ni ukuvuga ngo natwe tugomba guhaguruka tukarengera n'abo basaza bacu n'abo bagabo bacu bakandamizwa bicwa ntabwo dushobora gukomeza kurebera ahubwo nyine koko abategarugori bazahaguruke nk'ubu bwose abahaguruka ari abategarugori bangahe twese tugakora tukereka n'izi njye nk'umuze kuvuga ngo kwerekana n'izi guverinoma z'ahantu z'amahanga kuko mu by'ukuri ntabwo icyambere cy'uru guverinoma y'u Rwanda ntitwumva leta y'u Rwanda ntitwumva na leta y'abicanyi ntiyumva ariko leta za hano twari dukwiye kuzihatira twebwe kuko turabo muri ibi bihugu turakora baratuzi twagomba kuzihamagara bakaduha ibisubizo atari ukuzihamagara gusa ngo turandika ariko bakaduha ibisubizo ni ukubera iki mushyigikiye umwicanyi ni ukubera iki umwicanyi azi iwanyu twe hano twigeze kubivuga rwose nyine igihe Paul Kagame yari yaje ni ukubera iki umwicanyi ashobora kuza bakamuramburira tapi ruje akajya kwa premier ministre wa hano wa Canada kubera iki ashobora kujya kwa perezida Macron mu Bufaransa akajya mu Bubiligi kwa premier ministre bose bakamwakira icyo ngicyo ndakeka ko bategarugori ari kimwe mu bikorwa twashobora gukora rwose tukajya twitambika imbere y'ibyo biro igihe ari ngombwa tukababwira tuti muhagarike gushyigikira umwicanyi kuko adashyigikiwe ntabwo yakomeza kwidegembya kuri abikora mu by'ukuri nubwo umuntu avuga ngo abanyarwanda bazahaguruka ariko se nyine ko bahaguruka reba uko byagenze ubu ngubu bazahaguruka nibyo koko ariko ntabwo ari ngombwa ngo dutegereze ko bahaguruka ngo babicemo igice kimwe cya kabiri cyangwa bice abantu bangahe tugomba nyine gutabaza hakiri kare icyo gihe gitaragera niyo mpamvu rero nk'uko babivuze abategarugori ni ukuvuga ngo ubutwari n'ubundi bari babusanganywe ariko ubu babonye uburyo bwo kubwerekana bagashyigikira abagabo n'abasore twese hamwe intambara ni iyacu twese hamwe nta wavuga ngo bategarugori bonyine ni bo bazagira icyo bageraho ibyo uvuze nibyo ngira ngo ibyo uvuze nibyo ndashaka kubaza Noemi abategarugori n'abari mu Rwanda bakomeje kuvuga ko baryamiwe ariko iyo uyitegereje usanga atari byo sinzi Noemi wowe niba ari kubibona usanga umutegarugori yari afite umwanya we mu Rwanda ndetse no mu butegetsi nibyo koko ntabwo ndumva
bagenzi banjye bazabyumva kimwe nanjye mu by'ukuri nta na rimwe umunyarwandakazi yigeze aryamirwa nk'uko usanga mu bihugu byinshi byo muri Afurika bameze n'iki cyago cyabwiye u Rwanda cyatumye abantu mu guhunga baragiye baca mu bihugu bitandukanye ndumva rwose abantu bose barabonye ko umugore w'umunyarwandakazi yarafashwe neza yarateteshejwe ukurikije uko abandi badamu babayeho ariko nanone mu mateka y'u Rwanda hagiye habonekamwo abategarugori nabo bagiye bagira uruhare mu miyoborere cyangwa mu buzima bw'igihugu ariko mbere y'uko wenda ngaruka mu gihugu cyacu nashaka kwerekana ko hari urugero rw'abategarugori nkunda rwose kugenderaho mpora ntekereza hari nka Jeanne d'Arc mu Faransa hari nka Rosa Parks hari nkunda cyane witwa Henriette Tubman wari umucakara wabyawe n'abacakara akabubamo agafasha abirabura bo muri Amerika kubuvamo yagize uruhare runini cyane abo bantu rero bambera urugero hanyuma najya mu gihugu cyacu kera batubwiraga ko mu gihe cy'abami iyo umwami yabaga ari ku ngoma inyuma ye habaga hari umugabekazi wamugiraga inama cyangwa wamufatiraga iby'uburyo nk'uko tubivuga batubwira hari no mu mateka hari nk'abandi bagiye bavugwa hari nk'uwitwa Robwa Nyiramateke ugomba kuba nawe yarafashije waratumye u Rwanda rudafatwa hanyuma hakaba n'abandi nyuma yaho bagiye mbese bagira uruhare mu mibereho y'abanyarwanda ubwo rero no mu gihe cya Repubulika nubwo abategarugori batari benshi ariko hari abo tuzi bagiye bagira imyanya kandi bakayijyamo bagakora akazi kabo batagiye kwicaramo nk'indabyo ziteretse ku mba rwose ndibuka ko mu gihe cyacu hari abagore benshi bari muri bari aba secrétaire général ba directeur général abayoboraga ibigo abo bose bakoraga akazi kabo neza ntabwo bavanga uriya ngo arimo kubera kanaka cyangwa se ngo ibyo yakagombye gukora hari undi wicaye hariyo ubikora wakitwa ko uwo mwanya urimo kugira ngo bagire ibiriya za pourcentage zabo ubu ngubu basigaye bakoreramo muri iki gihe nabwo kandi byagiye bigaragara ko abadamu nka Victoire byagaragaye rwose ko ari umudamu ufite uruhare mu mibereho ya kiriya gihugu nubwo batabyemera cyane cyane aho COVID itangiriye aho byagaragaye ko abayobozi basa n'abadahari wagira ngo bose barayirwaye twakunze kubona Ingabire Victoire ari we ahubwo urimo gutanga inama asobanura uko abona ibintu byagenda cyane cyane mu bijyanye n'imibereho y'abaturage kuko abaturage bamerewe nabi njye ku bwanjye rero nkumva ko muri iki gihe kuba wavuga uti abategarugori muhagaze gute abategarugori kubera iki muri iki gihe ni ngombwa kubera yuko u Rwanda aho rugeze ubu ngubu ni ahantu twavuga ko rugeze iwandabaga birasaba imbaraga z'abagore kugira ngo bagende bafashe bagenzi bacu b'abagabo turebe ukuntu twatabara kiriya gihugu kigeze iwandabaga nkaba nakongera nanone gushimira urubyiruko rwiganjemo abakobwa benshi muri iyi minsi ubona yuko bafite imbaraga ubona yuko bafite ubushake bwo gutera ikirenge mu cya Victoire na Diane na Idamange n'abandi bazanavuka kugira ngo dukomeze dufashe abanyarwanda turebe yuko twabakura muri kariya kangaratete yeye urakoze Noemi kerekaniba perpetuel kindi yongera ariko nashaka kubaza Marceline iranduwa mungungo yanzure kuri iki kiganiro cy'impunduro y'abategarugori mu guharanira demokarasi murakoze Gaspare nkuko perpetuel yabivuze iyi mpundura abari n'abategarugori bari kugaragaramo muri iyi minsi
twifatikanyije nabo twashakanye, twifatikanyije n'abasaza bacu, twifatikanyije n'abana bacu. Niyo ngombwa, niyo mpamvu twese tugomba kuzana umuganda, umuganda wa buri wese urakenewe kugira ngo kiriya gihugu cyacu cyongere kibeho mu mahoro. Ibyo duharanira byose, cyane cyane ngewe icyo mparanira nuko buriya butegetsi buriho na kubuyobozi ngo niko basigaye babwita bwafungura amatwi bukumva ibyo abaturage bavuga, bameze nk'aho bayobora abantu batariho. Igitekerezo cy'umuntu ntibacyumva, wagira ngo nibo bigeneye umurongo bagomba kugenderaho. Ngewe icyo nsaba nuko abayobozi bariho bafungura amatwi bakumva ibyo abaturage bababwira, n'umuturage akumva ko afite uruhare mu bimukorerwa. Sinzi impamvu umuntu agomba gukubitirwa agafunga munwa, cyangwa niba ari agahoma munwa sinkibuka agafunga munwa, mu gihe leta ntacyo yamumariye kindi. Leta ntikamuhaye, uwo muturage agomba kukigurira. Niba atafite amafaranga yo kukagura akabikubitirwa, ukagira ngo abantu bose bafite ubushobozi bungana, abantu ntabwo bafite imishahara ingana, cyane cyane nkavuga abo bo hejuru bahembwa za miliyoni, badatekereza abaturage bo hasi. Umuntu akaba yaburaye, ariko ukagira ngo ntibabyumva, ntibumve ko umuntu ashobora kuburara. Hari n'uwigeze kuvuga ngo n'ababuze ibyo barya bazarya amafiriti, ukagira ngo amafiriti ni ikintu buri muturage yakwigezaho. Niyo mpamvu mvuga nti nanzura, navuga ko nasaba abayobozi dufite gufungura amatwi bakatwumva. Twaranditse kenshi, twandikiye bari abategarugori bari mu nteko ishinga amategeko, ariko ntibajya badusubiza. Ariko bigaragara ko atari nabo bashinzwe gusubiza, hari niko tubikeka, kuko turabandikira ntibadusubize. Ariko wajya kubona ukabona bitereye mu bibazo bitanabareba. Ejo bundi mwabonye ko babwiye abanyaburayi ahubwo ko ngo nabo bari gupfobya. Ubuse icyo ni icyo cyari kibahangayishije cyane kurusha ibindi abaturage bari bababwiye. Niyo mpamvu tuvuga tuti nibatega amatwi, nibicare hamwe batwumve, bumva Abanyarwanda. Urakoze rero Marceline Nyiranduwa Mungu. Ndabona Perpetu azamura urutoki. Perpetu, iminota nk'ibiri niba hari icyo ushaka kongeraho Perpetu. Ye rwose n'umunota ndanawugira n'umwe, ariko ndagira ngo njyewe mpamagarira Abanyarwanda bose, nanjye nishyizemo. Kandi rimwe na rimwe ni igitekerezo ntuze gutanga ndetse ntiwananyuranye n'abandi, ariko ndagira ngo bazagitekerezeho abakemeranye nanjye, tuvuge ngo ibitambo birahagije, nta kindi gitambo dushaka gutanga. Mbona ibyo ngibyo rwose bikabije guhora umuntu avuga ngo igitambo. Niba wowe udashobora kwitanga ngo ube igitambo, ukaba udashobora gutanga umwana wawe ngo abe igitambo, ukaba udashobora gutanga umugabo wawe ngo abe igitambo, sinumva impamvu dushobora gukomeza kuvuga ngo biriya ni ibitambo. Ibyo bitambo bizageza he? Njyewe ndagira ngo twese tuvuge ngo birahagije, nta kindi gitambo. Ntabwo tugiye kwemera ko umuntu w'umusore rwose bamufata ngo abaye igitambo. Ibyo njyewe mbona ari ikintu sinzi umwaka tukirimo bavuga ngo zamuhaye naje, none se tuzakomeza kuvuga kuko ngo umuntu bamufate bamwice ngo arafashwe ngo aricwe ngo ni igitambo kuri twe? Ni igitambo kubera iki? Ntabwo ntawe ufite uburenganzira bwo gufata umuntu, bwo gufata ubuzima bw'umuntu ngo aha ngo ni ibitambo. Ubundi si ibyo bitambo, noneho se bitanze iki? Ubu ngubu twari dukwiye kuvuga twese turabyanze, noneho tugafata igikorwa kibereka ko tubyanze. Icyo rwose ndagihamagariye abantu, buri wese abikora uko abishoboye mu rwego uko abishoboye, ariko twishyire mu mutwe ko nta gitambo cyagombye kongera kuba mu Rwanda. Ibyatanzwe niba abemera ko bagomba gutanga ibitambo nuko, ariko birahagije. Nta mwana w'umusore, nta mugore w'igikwerere, nta nkumi tugomba ko, nta mugabo tugomba kongera kumva ngo yishwe ngo aha ngo yabaye igitambo. Wara murakoze kandi murakarama rwose, tube hamwe tusoze uru rugamba turuganisha aheza ku Banyarwanda. Murakoze. Urakoze Perpetu, muramutse. Nibutse abatukurikiye ko uba muri Canada, ndagushimiye nawe Marceline Nyiranduwa Mungu uri hariya mu Bubiligi, na Noemi Mukakinani nawe uri hano mu Bubiligi. Ndabashimiye rero, murakoze. Ngaho mbona ubutaha. Urakoze. Urakoze.